uriya ni umugabo wanjye mumureke nashakanye nawe uburyo nashakanye nawe nimubuzi iyo ndaye uvuga yaje ku gataro yavuye iwabo iyo ngiyo ngo zantuza ngo zakireye nimba ari kireye yaje ku gataro ngo afite imyaka ngo 15 arongora izo ndazi wazibungera hari uyasanze iwabo nta kazi yamuhaye bashaka kumurya amafaranga ndasenga abo banzi baza batugendaho badukurikirana baturuka impande n'impande Yes, reka nsuze cyane umukunzi wa Five Guys TV ahuri hose nkwifuriza ibihe byiza. Njyewe nditwa Junior Gitubana mu byinshi hano kuri Five Guys TV umunsi ku wundi, umunota ku wundi, isegonda kuri indi tuba turi kumwe hano kuri Five Guys TV. Online TV iri mu kazi imeze fresh kugeza aho buri kimwe. Ahubwo make sure ko koze subscribe. Nimba utarakora subscribe nicyo giye ngo ukore subscribe maze tuguhikaze mu muryango mugari wa Five Guys TV uze ube umwe muri twe kugira ngo tujye tukugezaho ibyinshi bigiye bitandukanye kandi byingira kamaro. Nitwa Junior rero reka mbanze gukubita akantu hano ku bwenge business ko ukeneye kumenya ayo makuru. Gahundi hari reka uyu munsi tuganire gato kuri muka perezida ndetse n'umugabo we. Ese ntufite amatsiko yo kumenya ahantu bigeze? Ndabizi neza mwese mufite amatsiko yo kumenya ngo ese umugabo wa muka perezida aracyafunze, ese umugabo wa muka perezida ari he, bimeze bite? Mbese niyo mpamvu nateye icyumvirizo kwa muka perezida hariya ndamugaye ndashaka kuzi waravuga ati reka buretse kuza mu rugo, ahubwo turakorana ikiganiro kuri telefone. Twakorana ikiganiro kuri telefone rero tuvugana ibitari bike ariko amarira ni menshi cyane, aho asobanura ko umugabo we arengana, umugabo we rwose yagize gutya akabeshyerwa, amagambo ni menshi ndetse n'amarira menshi kuri muka perezida avuga ati umugabo wanjye ni ishyari ryatumye bamutwara akana karamubeshye kamwifungiraho cyase kamwizirikaho. Ngira ngo murabizi ko na video y'umwana rero twayisohoye hano kuri Five Guys TV, umwana na wasobanura byinshi bye bitandukanye avuga ati giye nafashwe ku ngufu nararenganyijwe, ahubwo nkeneye ubutabera ndetse no guhana Kwizera Evariste agafungwa biseriye nk'imyaka nka 25. Yarabivuze ngira ngo mwara bibonye umwana video narabiyasohoye ko nagiye kumureba aho aba ikibungo. Ngira ngo umwana na nubu aracyategereje nimba ari buhabwe ubutabera n'ibi cyakiri bufate Kwizera Evariste akaba yahabwa ubutabera Kwizera akabihanirwa. Gusa Kwizera Evariste aracyafunze, we ntabwo turamenya ngo cyaramuhamye cyangwa se bimeze bite. Ibiro nibyo twabajije hano mu ka perezida n'ikiniga cyishi n'amarira menshi ubu nibwo busobanurira duhaye yiyama abantu bamufitiye ishyari, yiyama abantu bafitiye ishyari umuryango we, yiyama abantu babagendaho, yiyama abantu bamugambaniye ngo umugabo we agafungwa. Namubajije ntese ko ibyo turi ubwa mbere bibaye ari ibintu dusanzwe twumva kuri Evariste atari ubwa mbere bimubayeho, avuga ko ngo bose ari ukumubeshyera. Ikiganiro kirekire na mama muka perezida, nimwiyumvire amakuru neza. Ni wa muvandimwe wajya kujya kugusura aho ngaho umunyamakuru, amakuru yawe dukeneye kumenya amakuru ya Kwizera. Urabizi ameze neza ariko aracyafunze? Aracyafunze ariko ameze neza, azataha mwana. Yego, kubera Imana. Ndasenga abo banzi baza batugendaho badukurikirana baturuka impande n'impande. Abo ngabo ni Satani, ni ya Satani duturuka impande n'impande, ariko abo bose tuzabatsinda mu izina rya Yesu. Amen. Bose baratuziza uko twibereyeho, baratuziza uko turiho, baraturwanya baza batugendaho, ariko Imana yo mu ijuru izajya badutsindira. Ayo ni amashyari. Aho kubaka ishyari ni wubaka ingo zabo. Kubivuga nk'aho wagira ngo amakosa wenda umugabo wawe Kwizera akora n'abandi bantu bayamukoresha si we uye uyakora. Bande aya makosa murayazi, mwaza mukayagaragaza. Ubwa mbere yafunzweho ararekurwa, n'ubu arafunze kumupanda. Mwana mubonye? Nonese ubu ntafunze? Mwamutera ibuye? Oya. Ibyo mukora ubu hari uwubizi? Ntawamutera ibuye. Ibyo yakoze murabizi, mwabikoranye naye mwari muri kumwe nawe. Wapi?
inzego za leta sezo zari kumwe nawe ari kumwe yewibibazanye yatanze ubuhamya twaravuganye adusobanura uko byamugendekeye kubera iki bisa nkaho umugabo wawe uri muri mukingira ikibaba cyane nkaho nakose umva nkibaza ngo n'umwana ninde umwana w'imyaka 15 yagira 12 yajyaga he yamusanze iwabo umwana wari ufite aho ngaho mwari mutunze aho ngaho ntawe nahohoteye ntawe ndahohotera nizira n'abaturanyi duturanye uzabaze ntawe umvuga nabi ntawe ndagira nabi nanaho mu buzima umwana w'imyaka 15 ava mu rugo rw'iwabo ajya hewe aba ari mu gituza cy'iwabo ava ahaguruka mu rugo rw'iwabo ari mu gituza cy'iwabo umwana w'imyaka 15 ari mu gituza cy'iwabo ari mu ishuri yigawe ariko iwabo n'abakene urumva no muryango nimba iwabo ari abakene ariko uwo mwana bari iwabo we ubundi yaturutse ahagana hehe iwabo ni ikibungo umuntu ava ikibungo umwana w'imyaka 15 ava ikibungo n'amaguru akagera i Rwamagana none si ugushakisha se reka simbizi ibyo ntabyo muka perezida gerina ibyo ntabyo ndabwo wawe nafungurwa uzamugira inama ajya bigitwaramo neza murabizi urugo rwanjye nakwizera rurinzwe n'Imana yo mu ijuru kandi urugo rwanjye rwubatswe n'Imana nubatse ku rutare sinubatse ku musenyi we ngiye kuryama kugira ngo mbone uko nzinduka muramuke